turi kumwe na Aruna Niyonzima abenshi bakunda kongeraho kapiteni Aruna ngira ngo iyi sezo uje muri Rayon Sports wayirukaga kera cyane imyaka irenga 10 kuri wowe ambition zanye muri ikipe ni iye kuko abantu twavuga ko utari umushyitsi muri ikipe ya Rayon Sports ya cyambere ndashima imana buriya nkuko warubivuze iyi ekipe nyirukamo mu 2006 niba ntibeshe so urumva kuyigarukamo muri 2024 navuga ko n'ubu n'ubw'Imana hari benshi cyane twatangiranye batakiriho arabaretse umupira bakiriho so kubwanjye navuga ko ari iby'agaciro kuri ambisiyo ngende umukinnyi ukunda gutsinda ndumukinnyi ukunda ibikombe ndakeka ko ambisiyo ari imwe ni ugushyira ekipe hamwe tukajya hamwe tugatwara igikombe cya shampiyona kandi birashoboka muri Rayon Sports Haruna ubu ngubu ni groupe bigaragara ko ivanze abakinnyi benshi bafite experience abakinnyi bakiri bato Rayon Sports izakina rimwe mu cyumweru shampiyona yonyine ese ubu Rayon Sports ku bafana ba Rayon Sports ngira ngo wabibonye ni ikipe ijya mu kibuga ni ikipe itangira shampiyona yifuza gutwara igikombe Haruna tuvuge ko Rayon Sports abafana bayo bizereye ko bahatana igikombe nk'andi makipe bo haracyari kare cyane kuba nagira icyo mvuga gusa ambisiyo nk'uko nabivuze ni imwe ni ugutwara igikombe niyo mpamvu turimo turitegura ubivuze neza dufite abakinnyi bafite experience dufite n'abakinnyi batoya ni byiza ko twese tubavanga kugira ngo tubalansinge n'izo mbaraga ariko icyo navuga ni uko tuje guhatana kandi Rayon Sports nk'uko nabivuze Rayon Sports ni ekipe nkuru Rayon Sports ni ekipe iyo uvuze guhatana numva atari ibintu biri surprise kubera ko irabimerita ko Haruna gusinya mu ikipe ya Rayon Sports mu by'ukuri hari undi mwihariko kandi kazi bagusabye kumwihariko ko yobora abakinnyi muri rusange cyane cyane ko ufite experience role ya muri vestiaire ni iye mbo muri rusange ibyo ni ibintu bimbamo kuyobora abagenzi banjye n'ikiza nuko abakinnyi benshi ni inshuti zanjye ariko intego ya mbere ni ugufasha Rayon Sports gutwara igikombe yaba mu kibuga yaba no hanze y'ikibuga mbo ibyo twavuganye navuga ko ari ibanga ryanjye ariko ikizashoboka nzagikora mfite barumuna banjye benshi mu hariya shobora no kuba ntari mu kibuga nkabagira inama ndi hanze shobora kuba ndi no mu kibuga nkabagira inama ndi mu kibuga so urumva ko byose ni ibintu nkunda kandi ni ibintu nakeka ko maze igihe kirekire mbikora ejo bundi Rayon Sports irakira ikipe ya Azamu muri Rayon Day nkawe wabaye muri Tanzania hari icyo waha ubutumwa byibuze nk'abakinnyi bawe abafana bawe niki ubona gishobora kuba ikinyuranyo cyane cyane kuri uriya munsi mbo icya mbere ekipe tugiye guhura nayo ni ekipe nziza Azamu ni ekipe nziza ni ekipe nayo navuga ko ni ekipe nkuru muri Tanzania icyo navuga ni abantu bitege match nziza kuko ni ekipe ebyiri nziza zizaba zihuye abakinnyi beza nubwo wenda preparation atari zimwe urabizi ko Azamu imaze igihe kirekire yitegura wenda twe twatangiyeho gatoya ariko icyo navuga ni uko match zaba ari nziza yakubafana banjye icyo nababwira ni uko ndimo ndagenda ngaruka ora nari maze igihe nta nakina nari maze igihe cy'amezi nk'abiri ariko ndimo gukora entrainement ndakeka bizagera saa mbiri meze neza kandi bazabona umupira mwiza ikibazo cya nyuma Aruna wabonye Simba Day wabonye Yanga Day ubu ngubu ugiye kubona Rayon Day bivuze iki ku ikipe nkuru ya Rayon Sports mbo ndi excited kubera ko ni ibintu wenda navuga ko kuva nava mu Rwanda ni bwo bwa mbere bigiye kuba ndi mu Rwanda so urumva ko ni ibintu ni iby'agaciro nk'uko natangiye mbivuga ikindi navuga ni uko azaba ari umunsi wacu nk'aba Rayon Sports ntabwo tugomba rero kuwutakaza wabwiye icyo abafana kuri uyu munsi kuza gushangira timu yawe abafana ba Rayon Sports bazaza ari benshi kubera ko buriya turi mu rugo ntabwo tuzemera gutsindirwa mu rugo nubwo muri football bibaho ariko ntabwo bizaba byoroshye message kidogo kwa washabiki wa Azamu kwa Kiswahili washabiki wa Azamu pia nawakaribisha nyumbani najua ni ndugu zangu nimeishi nao vizuri na mimi naamini watakuja kupata mpira mzuri na tutawapokea vizuri message kutoka kwa fundi wa soka yaani niko fresh kabisa ni. Haya asante tunakutakia kheri ni ekipe irimo abantu bakuru nkawe irimo n'abakinnyi bakiri batoya bafite amaraso matoya ba Fiston Adama aba Paul hari ugukina n'abana bivuze iki bitanga sura ki ku mupira mu Rwanda ndetse n'azaza iyi ekipe n'abakinnyi ubwabyo mbo icyo navuga cya mbere nishimiye n'abakinnyi banyishimiye abakinnyi banyubaha nanjye ndabakunda nanjye ndabubaha
So ni nabyiza nubwo rimwe na rimwe abantu bavuga ibyo batazi kubera ko batazi umupira ariko ntabwo twari dukwiye kujya tuva mu mupira gutya gusa ntacyo dusigaye barumuna bacu shobora no kudakina matches zose ariko nima ndi hamwe n'uriya mwana nayo ni motivation ihagije ku mupira wacu ndetse no ku Rwanda muri rusange so ku bwanje rero umutima wanjye ni ibintu bishimisha ko nanjye narabyaye mfite abana so nakwifuza ko bya bintu namenye mu myaka 20 cyangwa 19 ishize muri football nabisangiza abana banjye so abo ba petit frère nabo rero mbafata nk'abarumuna wanjye numva hari ibyo nabaha ku byo nabafite haruna gato cyane kuri Adama Bagayogo n'umukinnyi ngo umakuru mfite ushobora kuba waradimye mikinire ye umwe mu bakinnyi bakuru namubwira uti nakiniye nanjye Rayon Sports ndi muto ku myaka mito n'umukinnyi karite ziwe ubona gute n'umukinnyi ubona kuri tarayiwe yihariye mbona n'umukinnyi mwiza n'umukinnyi mwiza twabaye n'ishuti biraho ngaho biri surprise ariko icyo navuga nuko abafana nibakomeza kumuha courage nibakomeza kuba hafi yiwe azafasha ikipe nicyo namuvugaho